Peter nsubiza amaso hasi mwene Diriyane ubuzima anyuzemo kwibi nkoko kwibihene gufungwa akajya muri gereza kunywa kanyanga bunyibutse igihe umuntu yarantemeye mu nzu nacukuye ngiye kuyiba akubita umora asanga izo sinagize nkanguca narizanye iba nushaka urye kare widoroge kuko ejo zapfa niryo jwe nahoranaga naryo satani yahoraga mbwira ko nta bundi buzima bwanjye ari ugupfa ako kugura indege byo birashoboka byashoboka indege wayigura imana irabishoboye byo kuba natunga indege ndashimira imana wa wundi waburaraga ko nanjye ngenda mu ndege ejo saa tatu nzaba nice mu ndege amasahane amasahane n'igice ndi mu ndege ibyo sinigeze mbitekereza baho ni ministeri mfite imwe irwanya ibiyobyabwenge imwe ijya gusura abantu kuri gereza uzi ko twajyanaga imwe ijya gusura abantu mu bitaro twarajyanye iyo ni ministeri yitwa baho baho ministeri iboneka muri Ezekiyeli 37 mu gitabo cy'umanuzi Ezekiyeli Yes ni iby'agacu kacu kakomeye kuditimana kuri Gone IK TV amahimana akomeza kubana namwe njyewe nitwa David nk'ibisanzwe ndabasuje hano hose mwamirereye mwaba muri mu Rwanda cyangwa hanze y'u Rwanda mwumve ko mbasoje ntamabwira ko mbakunda cyane vuye ku mutima ntabakunda cyane vuye ku mutima sinafata aka kanya ngo nicane na profete Sekazuba Pastor Sekazuba ndavuze ngo reka aze tugane ku bihumekwa n'Imana cyangwa se iby'umwuka wera ubwami bw'ijuru reka mwakire kuri Gone IK TV ndakwakire profete Murakoze David kutwakira Imana mwijuri baho umugisha dutewe iteka kongera kugaruka imbere y'umuryango mugari wa Gone IK TV Imana ibaho umugisha abimana yahaye kurama tukaba twongeye kubonana twese turi bazima reka mvuge ngo uwiteka akomeze abe mu ruhande rwabo ronda basuhuje bivuye ku mutima ndabayambiye mu kirundi baravuga ngo ndabakumiye ndabagumiye sinzi ukuntu babivuga mwese aho murinda baramukishe abakunda Gone IK TV ba muri mu Rwanda hanze y'u Rwanda mwese ndabakunda kandi ndabaramukishe Imana mwishire baho umugisha amen profe kwengo tutaragira ko tutanyo kigano cacu neza kuko numva mfite ibintu byinshi tugiye kuvugaho nanyango dutangiye nisengeje kuko nzi kare wo muco wawe ni nk'akageso kakwinjiyemo tukabanza kwiragiza Imana Uwiteka Mana ikomeye byiringiro bizima amahoro yacu wowe bwugamo bwiza mu ngeri mwiza wowe Mana iruta byose wowe waturemye mu ishusho yawe uhabwa icubahiro mwami tugushimiye kongiye kutwemerera kugaruka ku muryango mugari wa Gone IK TV abanyarwanda badukurikiye bumva ururimi rw'ikinyarwanda bari mu mpande zitandukanye ndetse n'abarundi bumva ururimi rw'ikinyarwanda reka uhabwa icubahiro mwami ngaho nyemerera uyu mwanya utuyobore ubane nanjye ubane na David kandi ibyo tujye kuganiza aba bantu bawe waremye ibi byubaka imitima yabo turinde kuvuga ibisenya imitima yabo ngaho dushikire kandi udukomeze mwuka wera muziranenge ature mu mitima yacu ari utuyobora ari uduha ibyo kuvuga kuko twe ntabyo twabona urakoze mwami kurabana natwe mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen Profe nonge kwakira kuri Gone IK TV. Ya murakoze cyane. Ariko wambaye neza cyane. Asante. Wambaye neza akadrapo k'igihugu. Yego. Kugira ngo babone kuri umunyarwanda wagashyize ku ikote. Ntujye ubara no mu bihugu muri bya bihugu ndi kwiruka. Nibyo si kuba nutana kambe so kuba udakunda igihugu ariko njyare impamvu njye nyambara sinshaka kuba ngo kubera ko njyewe nambaye bigaragaza ko nkunda igihugu kurusha abandi hari n'abataryambara bakunda igihugu ariko igihugu cyanjye ndagikunda ubugiperezanta ubundi nuko wende no gahunda ndi umunyarwanda cyangwa abanyarwanda bagiye banika no kugahanga ati ndi umunyarwanda ni ngo gahunda ndi umunyarwanda yagenda neza wagira ko umuntu ukahita umusoma kugahanga ati ngende umunyarwanda yaba ari hanze kubona nk'umuntu wenda atemera ngo muri Paris akiye cyangwa se agatemba nka Washington wajya kubona ukabona ngo wamufataga ngo muri ngo Washington hari umunyarwanda mbe ati ndi umunyarwanda nigeze rimwe koja mu gihugu ariko umuntu asa nk'umbwiye ati uri kure hano ari benshi batavugane wenda batishimira leta ya Kigali nibwo bwa mbere icyo gihugu kukijyamo najyaga mufite ubwoba bati iryo bendera uri kureho ngo uri kureho ndavuga se iri bendera hari icyari koze niyo narikuraho imana apanze ko hari ikimbaho cyambaho niba niyemeje kurishira ku ikoti ryanjye
ndi umunyarwanda yego nta naho nabihakanira uh-huh. niyo ntaba nambayira idarapo uh-huh. ukambwira ngo uruwaye nava ngo ndi umunyarwanda yego rero sindikuraho uh-huh. ntacho ndaba rero ikintu cyose ukoze bitaru kugira ngo abantu bakubone kiri mu buzima bwawe ugikunda ubu ntidukunda Yesu no umva ngo ari abantu bapfaga bazira Yesu kavuga ati niyo wanyi cyase namwihakana rero niba kwambara idarapiri da parosu kuryambara ngo nereke ndi mu Rwanda ko ndi umunyarwanda ukundi igihugu niki cyangwa ndi umuntu runaka hari impamvu ndyambara kandi igihugu cyanjye kana avuze ngo ari benshi bagikunda ariko batambara idarapo kiryambarwa na bose ari impamvu rero ngewe bari impaye ngo ndyambare cyangwa ari impamvu umutima wanje wanyemeze kuryambara ico giye nararyambaye ndatambuka ariko mpageze arikanga batukora nk'iki nayo ngeze kuri airport ndi umuvugabutumwa ico giye ntabwo ari nakawe pastor ndi umuprofete ba passport noneho nico nibwo bwa mbere ngiye mwico yuga ariko mfite ubwoba pe ngiye kuvuga y'ubutumwa noneho mu kandi kamwanya ico gihugu bahita bansaba ngo visa y'amadolari ijana ngo kwinjira muri umunyamahanga utanga visa y'amadolari ijana banda yabuze mfite amadolari 50 gusa n'andi mafaranga y'amanyarwanda banda yabuze okay simbizi ariko ntangira kugira ubwo abantu bambaje visa niki noneho hari akantu bazanye ko kwandika ko kuzuza mbambwiye umupolisi nti nyuzuririza hano ntago mbizi sha imana anyeretse igitangaza wa mupolisi mbona arafashe aranyuzuririje mu kandi kamwanya mpita muha nomero y'abantumiye kugira ngo bazane amadolari yo kwishyura abantu mbona arabahamagaye barabasobanuriye hagiye kuza undi sinari mfite ubwoba ntambaye ikoti nk'uko nambaye umuntu abaraje avuye bamwe baba bari kuri mashini bafata amapasiporo abaranyitegereje nkurya arareba ampera hasi icyo gihe twambaraga n'udupfukamunwa ati manura gato bandamanuye nguyu si foromo ande foromo yara mama yino kuri kwimana uyu si foromo nari kanze David ngo ababwiye abapolisi nabandi bari baro ngo muzu umuntu ari hano abahamagaye hari umwafande wo mu mama ati ati cyakibazo warufite ati foromo ageza hano ati vayo agusengere David nari mfite ubwoba mana yanjye bati dusengere mwene dira n'umbwiye gusenga rero ubu mbwiye intuza mbasengere ndaritumika aho nta ntuza ntegereje babantu baraje uzi ko nta bantu bemeye iyo uri ku kibuga cy'indege hari ahantu abantu batemereye kurenga bohereza ya madolari bishyura viza narangije gusenga varisi yanjye sinongeye kuyikoraho baba polisi cyagihugu natinyaga bankoreye protokoli ntigeze mbona bafata varisi yanjye baranjyana icyo uzi ko umuntu yahitajyaga kwipimisha gufata igipimo cya covid baranjyana banshira imbere y'abantu barandenze abandi bicaye bategereje ndapimwa baramberekeza kugeza igihe bangereje aho abantu bantegereje baje kumfata ubona badashaka kundekura abamama barankurikira abapolisi abagabo barankurikira abasore bati foromo rero haraba umva hari inzego z'umutekano nabo bambe naravuze mbonye abapolisi kabisa kabona vati nkoraho ntabwo bayambaye inifomo nkoraho mpesha umugisha nsabira umugisha cyagihugu natinyaga kuko mu bihugu ne nagiyemo nagitegereza iki gihugu iyo umunyarwanda twumvaga bavuga ngo hari abanyarwanda bagezemo bakabura irengero ko mfite ubwoba nanjye ngiye bite niki ariko idarapo ryanjye ry'igihugu cy'u Rwanda nari ndyambaye ndabasengera imodoka bagiye kubona abona imodoka zaje kunshikira ku kibuga cy'indege baramfata bati mutubwire aho agiye gusengera umupastori waje kunyakira barangira itorero rye bamwe baje no gusenga aho ngaho rero ndashaka kukubwira ikintu hagara mukuru kabati imana nta marangamutima ibikubyambara si ukwihimbaza ni ibintu biri muri kamere yanjye niki urumva rero
nta kindi sukuba ndyambe suko ari nge ukundi igihugu ari nabatabyambara bakundi igihugu ariko ni muri kamera yanjye kuba nambara uyu mudari buri igihugu cyo Rwanda yego yego profe wenda uri mu bavuga butumwa bamwe bamaze gukomera muri iki gihugu cyo Rwanda batembe igihugu cyo Rwanda no hanze y'u Rwanda sinzi ko wenda hari igihono cyo tuvuga ngo kera twaga dufite inzozi izo zigeze zigira zo kuba wazatembera wenda mu bihugu byinshi ugatembera n'u Rwanda oya ntabwo nigeze mbitekereza naba mbesha niyo mbitekereza nagira ko ari ibintu bimwe umuntu arota bikarangira nkuko umuntu arota twaye indege yego umuntu akarota twaye indege cyaho karota uri kuguruka ubwo niko nabifataga ubwo niyo byakanje ico gihe niko nari nkwiye kubifata ntabwo nari nzi ko na bumuvuga butumwa ukunzwe uzenguruka mu gihugu cy'u Rwanda ugera ahantu bakamwishimira none uretse no mu hanze y'igihugu cy'u Rwanda ugera no mu Rwanda njyewe ndabyibuka rimwe ahantu nafashwe nkarira n'amarira ni umunsi umwe ninjiye mu isoko bita Shike ry'i Kigali muri Shike ni isoko rinini ninjiyemo mbona umuntu avuye mu duka umumama munini arimo anyiruka inyuma ndavuga se hari umuntu wibyo usa nanjye akaba hari bagiye kumfata ngo ndigisamu yego umumama akabwira abantu ngo muhagari ko mugabo simana nkoze iki koko ntabwo ari nakamenye Kigali ntabwo ari nakamenyere ngo zenguruke nkoze iki muri Kigali hari uwo ndebye nabise hari icyo nakoze singiye kuzira umugore ati ni wowe foromo ni wowe wa mari ya megabyte yanjye ndaraga ntasinzire nicaye ku gitanda ni weho mbabarira umuhore huzu kandagira mu iduka ryanjye nabamwene Diliane ngezeho abantu bavango nkandagire no mu iduka ryawe vaye usabira iduka umugisha rero ico gihe yavuze amagambo pita nsubiza amaso hasi mwene Diliane ubuzima nyuzemo kwiba inkoko kwiba ihene gufungwa akajya muri gereza kunywa akanyanga kwirirwa yambaye ubusa nta nkweto afite tuburara ntangije ndavana imana ntabwo se mudahindura ndebye umugore uko anshaka aravuga ati mbabarira waturi umugisha mu iduka mbabarira umpe audience ejo nzaza ahuri urumva ni gitangaza ibyo sinigeze mbitekereza uretse wenda hanze nabonye no mu Rwanda hongera nubwo bavuga ngo nta manuzi wabo nabonye no mu Rwanda hongera abana atangaza ngo ndaza ukabona abantu barahuruye baje kureba yemwe abantu twabanye muri Angilikani barabiza abantu babaga baranze ngo ndaza nuwo bagaramaze kwezi arasiba yarasaka ni ibintu byabaye nagiye mbona n'amaso nubwo nkitekereza ngiye mbonye ibyo bibaye ntabwo mpita nigira uwadanje tekereza hahandi imana yafashe wa wundi wapfuye wari udafite ishusho y'ubumuntu ikamuzura yarangiza kumuzura ikamugira umuntu w'abantu bumva ko bashaka nigeze kugusetsa akantu kamwe nigeze kujya Gisumo muri Kenya nibwo bwa mbere ninjiye mu gihugu cya Kenya njya kubwiriza Gisumo yego muri Kenya ngezeyo banjyana muri hotel mba muri hoteli imodoka yantwara bari barapanze imodoka yarantwaraga kuva mu gitondo kugeza saa sita yego bagahita bampindura indi modoka 2018 ico gihe ndibuka ninjiye mu rusengero hari ku cumweru hari umunsi mukuru w'abamama yego noneho urabona no kugira urusengero rwiza rufite iterambere ni ryiza yego urwo rusengero rwo rufite ama screen mu bibambasi yego ama ekara winjiraga ku rusengero kamera z'urusengero zagukuruye none uko injira mu rusengero bakubona nawe wireba nkari yego ndibuka abantu bakomye amashini induru nshinjira bakimona muri screen ukiri hanze ukiri hanze ninjira mu muryango mbona protocol imbere inyuma niki Davi ntago nishimye ngo nishimira amashi bampaye n'abagore bari muri baravuga ngo nihora n'uvisha uturutu bigore binini beza cyane abagombo n'ibikano ndangije amarira ubwonko bita bwituruna bunyibutse igihe umuntu yarantemeye mu nzu nacukuye ngiye kuyiba akubita umora asanga izo sinagize nka guca narizanye nigeze kujya ahantu umuntu arantega noneho aho yarazi ngabitse umuhoro akaba ndi kubyumva nsubira inyuma nkuca nsubiza umutwe inyuma nkangurutya ntabwo nari naka tangiye kwibane ninjiye mu nzu igihimba cageze muntu noneho
afasha umuhoro umuhoro uhita umuci kugwa hasi ni nk'Imana yigeze ngo nzamu pastori none mujye agiye kutoragura nange ntikanze ngo nihatoya nsubira vuba ibi bikubita mwizo simitsira kaka atemye atema umutwe maje kugera hanze pita ntekereza mbonye bari burururu nibwo kuna ngiye gutemerwa mu nzu ngiye kwiba ngiye kuba iki pasa ico gihe nari napanze nzingo harimo ibishimbo ibishimbo ngiye gutuma igikano kivaho cyane neza ariko se nakubwiye ko ningeze kwiba ibirayi nibi birayi nibyi birayi noneho urabona twari babiri ariko abajura hari ico bitabadahambana noneho buri wese afika umuzigo tuwurukorera undi noneho dukurira imitwaro tuzitereka ku mabuye hari uko wajaga munsi ibuye ukanywesha umutwaro ukawishyira nkangurike noneho andi kumwe n'undi twibanaga witwaga Medese aba adushyira nkangurike nshyira hano ku rutugu nabashyiraho noneho turagenda n'ururuka ahantu nzigo ni hagufiya naho ni kure nari nishwe n'ibirayi Davi naragiye kugura kuragenda wa mutwaro uraza umba nkangurutya numva imitsi zirakatse zirakatse neza kwivana umutwaro numva gutima giye guturika uzika hano wawurutse ri hato ni narinzi kari hatoye naho ni harehare mu kujya nguca wa mutwaro uraza umera nkangurutya ura imbavu zirakonyoka ndavanga mana rero iyo mbonye bavugije induru bakoba mu mashi nibuka Imana itaratumye nicwa n'uwo mutwaro w'ibirayi abo mwari kumwe ntago baje kukureba oya twari babiri buri wese ari umudahambana twarangije gufunga buri wese yirwarize twe twahanye deresa aho turahurira gusa nta bindi buri wese yirwane yirwane abadahambana uwo muhungu arandusha ariruka warigendera ndangije David narayaho bigera sangahe saa 10 kwegukana wo byakunze ngenda numva imbavu zavunitse Imana itare bakomye amashi rero bagikoma amashi aho ngaho ntekereza ukuntu umugabo yaranteme yari n'umugore n'umugore wari unteme ukuntu yarantemeye mwiyo nzuye nibuka umutwaro w'ibirayi nibuka abanzirika ihene mvuye kuyiba ni njyewe bakomera amashi ndangije numva irindi jwi riramwe ngo seka zuba we uwo yasiweho ni Yesu waje muri weho utarwagira Yesu ntagukwiye gukomerwa amashi ahubwo Yesu uri muri ndani Yesu wakugize uwo niwe bari kugira hangurike ijwi rirabimbwira kuko nsanga ni Yesu wicaye muri njye atari Yesu ntago nakahageze ayo mashi ntago nyakwiriye ahubwo Yesu utuye muri njye Yesu waje kwicara muri njye Yesu wafashe igisambo kibiraya akakibatura agatura muri cyaka kigira umukozi wayo niwe bari kugira hangurike ndamutse murekuye gatoya ndamutse ntanukanye nawe no ayo mashi sinayabona ahubwo hari utuye muri njye bari gukomera ayo mashi ni nacyo cisha abantu babona bagira hangurike akakikora mu mifuka kumva arakomeye ariko niba bayakomye ibuka atari Kristo koko ayo mashuri yakwiriye nubwo abantu badukurikiye baracyafite ibintu byinshi bafite amatsiko ukuntu wageze mu bya mwene mari urumva baracyafite uko wenda ari benshi babizi ari na benshi batabimenye mbaho nkwakanyanga ncuruza akanyanga izo nibye izo ntesheje abantu nkazicuruza mba mwugo buzima bukomeye cyane David uziko araho nageze nkavuga ngo ningeza muri 2025 nzapfe kuko nakiraga ijwi rimbwira ngo ntagukwiye kubaho iba nushaka urye kare widoroge kuko ejo uzapfa niryo jwi nahoranaga naryo satani yahoraga mbwira ko nta bundi buzima bwanjye ari ugupfa niyo mpamvu no kurwana ku isanti ni mpamvu yari wacu akagira ngo nari ndi umunyamahane ntawe natinya kuko nagira ngo biragira isayira shira mpfe numvaga nkuzapfa ejo byarangiye ndi kihebe numva ntawe natinya never mba mwubwo buzima ndi mu bantu akarere kateranye yego mu nama y'umutekano kubwa Meya Sembagare umwegize gitifu umwe watuyoboraga nari nararwanye nawe mutera nibuye arakomereka w'umurenge urumva ko nari ngeze kuba wafatiwe ugatera executive umurenge yego urumva ntago ari nge satana n'abadayimoni batuye muri weho yari yarambase numva ubuzima nta muyobozi natinya ntaki ngo abapolisi baje kumfata ngo mvite
wapi nageze nyuma bwa mbere narabatinye ngeze nyuma bicihebe nkumva niyo baza ntacho bimaze nkumva narapfuye nubundi icyo nsigaje nokoja mu cyo rero ndibuka uwo munsi uwo bita Kaitsinga Faust yari umunyamanga nshinga ikoga w'umurenge wa Rugarama yego aravuga ati nyakubahwa meya nzego z'umutekano ndamutse mu ngijo bita sekazuba mukamunkize ntago sekazuba ryari rizwi rero sekazuba undi rimenyekanye tanawe nakire Yesu eh hari hazgo bita gaca gaca eh nitwaga gaca ko biri inkoko narayikubitaga hagaca nitwaga gaca naribaga muramutse mu ngijo bita gaca umurenge wanje wagira amahoro ariko kubwe ni nje yarebaga ntaga nje shitani gusaba rurimo kanange si yari ngewe urumva ni igihe cyo kubana na satani niyo mpamvu n'umuntu mbonye mu byaha mu buzima bwanje simucira hiteka ndavuga ngo uyu muntu ya umuntu muzima akarengana seka z'ubuyi babona abantu inama ya karere iraterana arabivuga sembagare meya aravuga to umuntu iki niho nageze nyuma njewe nagiye muri santarari mvunzwe inshuro 18 muri gasho kujya santarari gukatirwa muri gereza nkuru canga mwigorora ikuru wenda bubu ntago bikiri gereza ni igororero rikuru rya Musanze nagiyemo ku nshuro ya 19 ariho bagukati ariho nakatiwe imyaka 10 imyaka 10 ni naho natangiye kuryama nkabona ko ibyo mama ndi murege honomo niyo mpamvu mubwira ngo iyi uri umwana w'ubugingo Imana iragukurikirana yego iyi Imana izakubyaza umusaruro iragukurikirana umutima w'ubumuntu rutangiye yunzamo unyereka ko ibyo narindi murege honomo numva ijwi rirambwiye ngaya masaha yego kizwa kizwa niyo wapfa uzapfa ukizwa bw'ubugingo ati kuko ya masaha uruwo kurimbuka ni nuko nagize imbaraga zo gukizwa ndibuka nkigera muri santara nimvuye muri brigade hano mu muhoza muri kasho ya muhoza banjyanya aribwo bwa mbere bangemuye urabona iyo winje muri gereza barakwakira hari abayobozi bakwakira bashinzwe imirenge babafungwa bagororwa nabo bakakwandika imyirondoro yawe umanza hejo umanza ruguru aho bita muri gref abacungagereza bakakwakira bakakwandika warangiza ukinjira muri mu gipangu cya gereza muri gereza harimo ibindi biro by'ufungwa by'abagororwa b'abayobozi nabo bakakwakira barangije barambaza bakubaza ni dini usengeramo kuko harimo amadini n'amatorero barambaza usengera nibwo ko nabatirijwe muri Anglikani 96 nabani ndi umwangirikani mfite ubwoba ndi muri Anglikani wahe umwangirikani wa kera rumva ariko ndiwe mbese wari umwangirikani wangiritse yes abivuze neza noneho ndibuka nshaka kugira ngo mbwire aba bantu ko ubuzima bwose uhagazemo Imana ibufiteho umugambi ukomeye kugira ngo tugere kuri sekazuba kakanyu bicaye imbere urugendo rwanjye n'urwo ngeze muri kashu bangati imyaka 10 mbayemo ndangije ubwo navuze ni ndangiye noneho ijwi rigahora rinzaho igihe nudakizwa uzapfuzagwa muri gereza niko ijwi ryambwiraga nudake ko muri gereza naho ni nkano hanze hari abanyabyaha ibyaha niyo wumva kumva ngo gereza bahishatse bayikuramo ibimogi babikuramo ibiki bayikuyemo ibibyo bya bwenge byinshi je numva ngo no muri gereza baricana baricana gereza ibyaha birimo biragusa kugira ngo ugeremo ubahiriza amategeko ya RCS yabashinzwe kubagorora amabwiriza biragusa kugira ngo ugeremo ukizwe ngezemo ijwi rikambwira ngo kizwe ntangira kujya mpa ngera hano bari gusenga kuko muri gereza amadini uko asenga buri dini bari amasaha yayo ikavamo hinjira handi numva ngiri kandi giyemo ndageranye hagara yisa irangisa pande kotija onyagara yisa gaturika ijya abadiva bajya bose mbasengamo ntabo ntasenzemo nkeneye kumwe babazi z'Imana bose ni bose aho bavuga Imana ukajya bose njyamo buracyeye haba amasengesho njya mu masengesho ndasenga bura nimugoroba kora ari Anglikani igiye kurepeta nyihagarara uruhande numva ukuntu iri kurepeta noneho eji garutse ndagaruka ubwa gatatu mbagara mu muronko inyuma bararirimba barangije ati nyamara dufite abashitsi bahagaze mu ntuza muri korari mba ndazamuye wifuje gufatanya natwe ntindifu ndabishaka mbaho nkangurutyo Davi Imana yampaye ikintu cy'uburinzi muri gereza
Imana ampaye agaciro muri gereza ndi umugororwa. Yesu ageze muri nje sekazwa uwo muri ihonomo kurimbuka impa gaciro. Niba ari umuntu utanga gaciro ni Kristo. Uko nasuzugurwa muri gereza nkimara kwakira Yesu, Imana ikimara kumanura impano muri nje. Nyuma ya meza atandatu ninjiye muri korale. Nahise mbadirije wa korale. Meza atandatu gusa. Atandatu. Yarahagijwe ngo bedeje. Yes, Imana ifungura impano zo kuririmba muri gereza muri njewe. Imana ifungura impano zo guyimbaza. Imana imanukira muri nje. Hashize umwaka n'amezi abiri. Ntangira kugira inyota yo kwiga Bibiliya. Niga Bibiliya. Kajya ndiva ngo itangiriro kuva abarewe kubara gutegeka kwa kabiri Yosua abacamanza kajya ndondora rusi Samweli wa mbere Samweli wa kabiri abami ba mbere abami ba kabiri ibyo ku ngoma ya mbere ku ngoma ya kabiri Ezira Nehemia Esiteri na Yobu Saburi Migani umubwiriza indirimbo ya Salomo Yesaya Yeremia urumva ndaririmba ibitabo we kugeza mu isezerano risha none kugira ngo mbifate nigishwaga n'umugabo bitaga Dani anyigisha Bibiliya wakavuga ati juririmba nka gutyo none karirimba bito bikamuri nge nkamenyishakiro sinarinzi kubumbura Bibiliya ndiga numva nshaka kwiga Bibiliya muri gereza bigaga ibintu gice amakarate ibiki kwiga kubaza ibiki bakiga imyuga yose birimo muri gereza ndabizi ndangije numvijwe ramwe ngo sekazo wize wakinye karate urarwana urasinda oya masaha uri muri gereza uyu munsi hitamo Kristo niga ijambo ry'Imana ndiga Dana nyigishije Imana ukuntu itabara sekazo nshiri muri gereza haba hinjiye abazungu b'Abanyamerika yego bazana n'umupastori bitakarekeza wa muri Amerika bati rero dukeneye abantu banaba bo kwigisha teolojia tukazabaha diplome ani ndu wa mbere babaranyanditse ni gatheolojia abanyamerika diplome ya gene international turangije twiga teolojia duhabwa diplome nkomeza mbaho ngaho ndabwiriza mba muri gereza nakira Yesu ko buke nkagenda naguka ngeraho mba umujyanama mukuru w'itorero ni nabaho na mwarimu w'itorero nabaye mwarimu w'itorero ngiye gutaha igihe gitoya ari nka kodeta yari yakozwe kuko mwarimu twari dufite yari yadukoreye amanyanga noneho batinya kumwereka amanyanga yakoze tuba turemye inama turamweguza tuti ibi niba ukora ibyaha bamuregaga ibintu by'ubutinganyi n'utundi twaha twinshi noneho bati muratorande baritegereza babonana ngiyewe uvuga bati tukugeze mwari mu itorero ntabayeho mwari mu itorero muri gereza da niba ari iminsi ngahe imbaho nditahiye da mushaka undi bigena nka gutyo rero birashaka kuvuga iki ikintu cyose ubuzima bw'umuntu Imana ufite iherezo nibwo nakomeje kuba mwo murimo ni hari ijambo nahoze nigisha kuri radio mukanya navuze ngo ni munshaka muzambona ariko ni muntu namwe nzabata uko nagendaga ngira imbaraga zo gushaka Imana niko Imana yagendaga inyegera kandi uko nagendaga nyishaka niko ibibazo byazaga urumva nkimara gukizwa nahise mpabwa amakuru ngo umugore wawe aragiye kugenda akwiye kugenda ariko ikintu cyambabaje n'abana banjye yarataye umwana ukwezi umwaka n'amezi abiri uwo bita murangura muzi nuri ya wiri yarafite imyaka itatu kakana umwe afite umwaka n'amezi abiri undi afite imyaka ingahe itatu abana barakubitika nta biryo nta no hepfo bacu kura tubarete curama ngahora nsenga ngo mana nubwo ngo usaba kuzabona ubugingo ariko numfasha nkazabona abana banjye ku maso nkababona bagihumeka bakiriho nzabigushimira ndashimira Imana yo mu ijuru yego ishobora ibyo abantu batashobora ndashimira Imana yo mu ijuru irebe uko abantu batareba ndashimira Imana yo mu ijuru itekereza uko abantu badatekereza ndashimira Imana yo mu ijuru ihindura ubuzima abantu batahindura ndashimira Imana yo mu ijuru ko yumvise gusenga kwanjye ndi muri gereza ntangira gusengera abafungwa ibyo kugemurirwa biba birakemutse Imana impa impano muri gereza nsengera abafungwa utasha kanze nakadoroka kamata ugatasha kanze n'umukati nkari Imana intungira muri gereza David mu myaka itatu nabaye muri gereza mu minsi 1993 namaze muri gereza Imana yarantunze
nta mugore mfite unje murira iwacu turi abakene imana intungisha imbaraga zayo ndibuka ndi mu bantu nshimira uyu muderegiteri ubu wenda yagiye yatashe ariko tujye tuvuga abantu naravuze ngo tujye dushimira abantu deregiteri wahoze ari uwagereza bitaga ntihirushwa Faranswa yari mu Pandekote ndibuka kandi mu bantu bangiriye umumaro ndi mu bantu bagiye kumuha message imana ari yambaye nyimuhaye hashize amezi atatu irasohora ndi mu bantu ya imva yagerageje kujya hagasukari nkanywesha igikoma urumva ndashaka kubwira abantu ngo ubuzima bwose imana yabugutungiramo ubuzima urimo bwose imana abana nawe yagushigikira yaba mu ruhande rwawe yakurwanirira niyo mpamvu umuntu wese ugihumeka ntabwo nzamushira hakadomo ndavanga uyu muntu wanone niyo yaba ari hasi yasekazuba kuri birenze byanjye nzi neza ko hari imana yamuvana hariye nsengera kubona abana banjye ndavanga mana mfasha nazagera hanze ari kandi andi majwi akambwira ngo nugera hanze bazakwica nika majwi yambwira uzapfa nta uzapfa abo wahemukiye bazakwica uzasanga bagutegereje noneho nakumva iryo jwi rambwe nkongera nkumva ijwi ngo niyo napfa ubu none ntago ndu mwana bagihonomo ntago ndu mwana wokurimbuka nazabona umugingo buhoraho yego ndangije David birakoraga ibintu byo kubana n'Imana birakoraga umva nkubwira ikintu cabayeho umuhungu baramufunze muri ADEPR arampanura arambwira ngo narabwirije ndabwiriza arambwira tumvuka Imana imbwiye Imana iragukunda mwagiranye gihango ntizagutakaza ikintu imbwiye uri umwana w'ubugingo icyakabiri nta myaka icumu zamara muri gereza ndavana ashobora kuba mbeshe ndi gusenga nijoro abantu babyuke nararaga hejuru ari ico muri gereza ico bita amashato harabarara bagerekeranye nararaga hejuru saa 4 ndi gusenga harije nafungwa abantu kangwa ndi bantukaga ndi kubasakuriza abandi bagorerwa ndi gusenga ijwi rirambira ngo mu gitondo ubwire imfungwa n'abagororwa ko nta myaka icumu zamara muri gereza niragarukarira bimbwira iryo jwi ndaryumva nsanga ni iry'Imana rubanira ijwi ni iry'Imana Imana uko ivuga ndabizi uko irangurura ndabizi witandukanye n'abantu iyi ni yimbwiye mu gitondo kare kare ndimo mbwiriza mbwira abantu ni mu izina ry'Imana yampamagaye mu izina ry'Imana hindu ubuzima bwanjye nta myaka icumi nzamara muri gereza David nabaye muri gereza mba muri ba bantu bambaraga gakweto gahanaguye ntakiguriye mba muri ba bantu bambara karoze wa mwenda w'iroze w'abafungwa gateye agapasi Imana iranunga ndangije mbivuze hashize imibati seka zwaje damasene subira mu rukiko giye kuburana ngiye kuburana Imana okabyara ndi kwihuta mbivuze bwana cabukira nibyinshi tubiye tubigira tukora imyiciro Imana yo mwijuru idakiranirwa itibagirwa imirimo yabera Imana wegerika kwegera ya myaka 10 nari nkati uko nari narashimye Imana hashize iminsi banze na sinyasiyo njya kuburana ngiye gusomerwa numva ijwi rivuze riciye mu mucamanza ngo ari gusoma urubanza ngo twebwe urukiko urugereko rukuru rwa Musanze hotokuru tukimara kumva imyisobanuro ya Sekazuba Jean Damascene mwene Rugira Chanadira na nyina Mukabuka Foibe utuye mu karere ka Burera umurenge wa Rugarama utabira imbabazi he anagaragaza ko yahindutse twebwe numva ngo twebwe nitwebwe igiye kubyarikira twebwe ariko mana uyimunya uyu mupereza w'urukiko ni bukiriho Imana iguha umugisha aho wawe uri hose Imana iguhezaje wasemye urubanza yase niho Imana ari maze iminsi nyerekana kubyina mu rukiko ndi mwiyerekwa arasoma ngo twebwe urukiko dushingiye ku itegeka kakatubare betekate kata ibarwa yanditswe mu mwaka twebwe twemeje yuko ariko Imana izi gutegeka ukabyara twemeje yuko Sekazuba Jean Damascene tumukuriyeho imyaka 7 akakira imyaka 3 nari mazemo imyaka 2 na meza 6 nkimara kumva ngo imyaka 3 ntumba zibindi narakinze mbyina amaboko mpinira Imana abacungagereza baza kumfata rendi mu kirere cy'ijuru ntariko mushaka iki mushaka iki ndabyina ndangije no mu gusoka nabwiye umucungagereza ngo yuko ari itegeko twarukure no kunyambika amapingu kuko nabohotse ikindi kimenyetse gitangaza Imana yakoze ico gihe nahise nkora igiterane cyo gushima Imana muri gereza nandikira uboze abafungwa baraza bose maje kumva ukuntu Imana yakoze kuko nabaraga mbabwira nti ntago ni imyaka 10 David uwo munsi nakoze igitane hihana abagororwa 280
nicyenda bariha nabarakizwa ikindi gitangaza imana ya nkure yuko yambiye ngo itariki yange nigera yo gustaha ntago nzarara muri gereza none ikibazo nagize itariki yange yahwanye na tariki enye z'ukwezi kwa karindwi ko kwibohora wa munsi mukuru wo kwibohora kw'abanyarwanda nta bakozi bari bari ku kazi nta nubwo byari byemere kugira ngo bagucure byabaye ari kwa gatandatu bavuga ko nzataka wa kabiri umva izindi minsi bari banyongereye ndangije babafungwa na nari haze ngo wari haze ngo urararamo burya umva kanze nkubwire niba bari ko kuvuga bakaguca intege imanije gukina umupira imanije kwiyerekanije kubacekekesha twaragiye tuje hanze mu birori turasohoka nk'abafungwa n'abagororwa tugeze hanze dukora ibirori n'umuyobozi wa gereza zuba kamiri ndetse tugirwa n'umugisha twe twasohoye n'umushitsi afande nkubito yarakiri koronel atari akabaye generali baratuganiza afande nkubito aratuganiza noneho dusubiye mu gipangu ijwi rirambira ngo keremba bacunga gereza ukerembe na odari uhita ugera imbere yande ya delegateri wa gereza sinzi ukuntu imana niba yarasa nk'ibahumishije pa mbana kuza uca mbanageze imbere ya delegateri na fande nkubito ndavana isamana fande mwambabarira ko narangije igihano tariki enye z'ukwezi kwa karindwi mwanyemera nanjye nk'ibuhorana n'abanyarwanda ngata afande yarandebye amera hasi noneho delegitera ngo paste kubera arazi yaranze paste warangije igihano ati nubwo twavuze ngo nta bantu turacura ati paste ati njye kugucura yahise afata telefone ahamagara aho bita barigo abanyamategeko hari irigo bitaga Berenari niwe wari umunyamategeko yego arahamagara ba Berenari n'abandi bose ba grefie arabahamagara ati muzi noneho bageze hejuru muri grefe muri ofisi z'abacungagereza nituramuka tumucuye wenyine hari abandi barangije ibihano hari n'ababirangije ejo batatashe birarebeka nabi ahubwo nabo baprofite batahane nawe abantu rero abafunga banteye imigeri ngo nari hari imana yangira akora naragiye muri grefe imyirondo bararebera baraje barapima muri mashini basanga kuko narangije iki ibihano batigenda uzinga ibyawe mukanya turaguhamagara utahe narinjiye mfite confidence David nari mfite confidence ngo mwana w'Imana nyura mu bagororwa ndagenda aho nararaga pafu manura imyenda nkubitama gakoti bari baranguriye abakozi b'Imana muri gereza abacungagere babafungwa bari barangura gakostimu ngakubitamo nshimira bakanguriye nshimira banguriye inkweto zo kwambara nshimire uwo bita gatsimbanyi wampaye agakapu ko gutwaramo imyenda Imana imuha umugisha mana yanje narage nambara gakoti akamaterana n'agaho ngahereza abandi ndagaba amasani narijaga mufate urumva ndangije ndamanuka abantu bate se uyu arwaye mu mutwe ugiye he uzataha kuwa kabiri ntago bazi ikintu Imana yari yakoze uzata bagiye kumva bumva misaji rayo ngo Sekazuba jada amasani mwene rugira cana Adriane nazinga ibya nasiga ibya leta tahe bati nabarunaka nabo bafunga ibyabo batahe barabarondora babafunga baravuze bati pastor ntabwo uri twaza igikapu dutahiye ku mugisha wawe ariko mana shimwa ndataha David naratashe nibohora gereza ngeze hanze mvura n'indi gereza mvura na gereza yo kutemerwa nahagarara imbere y'abantu ntibemere ko nakishijwe yego pasiteri yampaga tutiho bita nkumbirwa muzi ntibyemerwe baramutuka umusaza ati yarakijijwe uyu mugabo abana tereka da David mpura na gereza y'ubukene inkweto zinsaziraho utwana narimvanye muri gereza turasaza ariko sinacika intege negera imana ndangira gukora ibitaramo batise umuntu atumye mu iteramo meza cyaho dafite ni kiro kiswarara habari mu ngo banwe isukari abaza baraza bampinga barampinga David ndakubitika mpura nibibazo natashe mfite inzu y'amabati atandatu nsanga arasenyutse yararidutse ico gihe sinatinya kuyiraramo ndavanika abambaya niyo baza bakayinyiciramo narakijijwe bumwe naryamaga amaguru ari hanze ubundi ari mu nzu byinshi mba mwiyo nzu nkorera Imana David nakoreye Imana si ukwihara si no kwirarira nakoreye Imana mfite ibicantege mu murimo w'Imana abantu bandi kabagira ngo bu abavuga ngo azananirwa n'ukubesha bambi igihe bagira bate nge n'umwana wanjye turaririmba abantu bagiuka hano navuze ubutumwa mwese mu byibuka muje mutwibuka mu dusengere naririmba n'umwana wanjye tukataha tukaburara noneho rimwe na rimwe tukagenda tukarimba abantu bakaturebesha amaso ntihagire n'itike baduha tukemera turakomera Imana ikaduvugaho bati mwana wanjye va nubwo batakwemera ndakwemera nakumva ukano ntacho kuvivuza ngiranyemera nakazi abantu
ntago mbishaka ndazenguruka diocese baranuma munja saba noneho dase kuzenguruka maparuwasi ndazenguruka ngirane ndabwiriza ndibuka rimwe nigeze gusengera ronchi y'umuntu w'umuhanzi ntaravuga ndara ndi kwisengera arantumira nk'umuhanuzi imana inyereka ibiraberamo ico gigitane kibera hanze batumira amakorara abakozi imana baraza abahanzi baraza nabayesaragabura baraza abandi waje kubagaburira nge baranyibagirwa yego ndabyibuka mba mubwo buzima ndakomera imana tihumura wigira ubwoba nzagukomeza nta myenda ufite nzakwambika nta biryo ufite nzakugaburira kuko hari igihe inzara yamfashe ndi hamwe natsiyera umwana wanjye iramfata tsiyera nanirwa mushira ku rutugu ngeze nyuma nanje ndananirwa turicara twese turarira nigeze kugeraho mburara njya gusaba igikoma ku mugobo vitamine yari perezida wakorara ibitanyenyeri yari gafumba mina bamuzi baramuzi ampa igikoma saa munane z'ijoro umugore bitafara niwe wakimpaye ico genda nakinywa njyewe kiranyotsa kubera inzara mba mwubwo buzima ndakomera David ngeraho imana uyu munsi wa none maze imyaka 9 aribyo nasimbutse David nasimbutse uko nashatse umugore umukobwa akanyikundira abajya nyuma akaje kumubwira ngo uriya ngo nta gucukura wese nta niki ni umugome ntiyanakijijwe azakwica azagira ate mu nzuriya ni umugome ntimuzabana ntazakugura n'ikiyiko umugore imana imunangiza umutima abaraje imana imuvana akimara kugera iwanjye tukimara gukora mariage satana arongera mwinjiramo ariko twaburaye kandi ntako ntari nageze twaburaye ramubwira ngo barakubwiye ko uyu ntacyo azakumarira baraza baramwosha baramushama ibigamba baragiye anta mu kwezi kwa buki tumaranye amezi abiri mu kwamezi abiri aragenda nsigana n'abana banjye bamwe yari yarataye bwagera nijoro inzara ikaturiye nkare umugore wantaye mu kwezi kwa buki nkareba abana banjye tukarira nkabaza imana warambeshe niwe wavuze niki ariko ndashimira imana kitabesha ryari ishuri ndimo nashaka gutangariza umuntu umeze nkanjye cyangwa uri hanyuma yanjye nta shuri imana idashoboye kurangiza umugore ageze inyuma aragaruka nagiye kumutarura bati wapi wowe toka banyirukaho arangije araza ubu umugore wanjye tumaranye imyaka 8 ndashimira imana rero yamfashe nk'ubuzima mu myaka 9 David nk'uko abivuze imana agiye inkura byinshi yagiye imvana mu ntambara nyinshi yego kugeza aho uyu munsi nditwa umupastori mva mu isi inshingano imana imeze n'inshingano ndashimira itoro ryanjye ryandeze bamwe bakamba gatuti nta cumweru ziko twakoranye nta cumweru ntagara ku gatuti ndabeshe twakoranye imyaka zigera muri 3 tubana umperekeza twaragendanye nta cumweru ntageraga audience urabyibuka agatuti ko murangira kandi kitwa ngo gakomeye kose ndi umugabo wakandagije ibirenge ndi umugabo wabwirije muri ADPR nitwa ngo ndi umuvuga utwe murangira kandi urumva ni ibintu abantu ujanisha ADPR wenda iwacu yo kubera ikitanumira ariko ihandi yarantumiraga ndu mugabo wagize icumba c'amasengesho kijyama amadini yose aba ADPR bakakizamo baki gikomengera ngo arakibonye imana ibana nanjye iranjigikira kugezaho mbere wizindi nshingano zo kuba pastori ntago rero nakwibagirwa ko diocese yanjye yandeze ntago nakwijya ko diocese yansinyera komandasiyo y'amezi 6 ikajya amezi 3 yashira bakampi yindi ibyo rero ni bya bindi umwana akura yamara kuba nashoboye kwitamika akwibagirwa ko umubyeyi yagize ate yamutamitse oh pastor n'abandi babamara kuva ngaho ngaho yego bakagenda basubye ababyeyi ntacyo bamfashije barankoresheje ntiwagira gutya hari aho twageze mu bihe bamwe si bamwe umwe akaba kwima nk'iryo tike akagira ate ariko ibyo mu rugendo rukomeye ariko vantage ya mbere sindeba kuba ntarahawe amafaranga kumpa uburenganzira bwo kwamamaza umurimo w'Imana ako gaciro niko mbona ndi mu bantu muri katedrali yacu abangu ntabakandagira ndumuvuga utumwe wahabwirije ndi kumwe na uribuka mu biterane batumira amakorali za irayo zivaza za bushoka igihe habera ibiterane warabibonye bakanumira impande n'impande amakorali akomeye yaje bagahitamo ngo niwe urahagara imbere y'abantu kabwiriza rero nushobora kwitamika ntuzibagiwe ko hari umuntu wagize ute wagutamitse rero ibyo ndabishimira imana mu myaka 9 iki gihugu maje kukizenguruka yego ndashimira imana ko iki gihugu amacaca akomeye mu iki gihugu ntari kandi ntari nakandagiramo ni makeye ndashimira imana ko muri East Africa nta gihugu ntari nakandagiramo yego ndashimira imana wa wundi waburaraga ko nanjye ngenda mu ndege hasigaye kuyigura
byashoboka uzayigura ryarahubwa byashoboka uzayigura ryari ngo tubimenye byashoboka ikidashoboka no kuzingamiya mu rushinge ako kugura indege byo birashoboka byashoboka indege wayigura kuko nabazitunze nabantu mu bushaki byashobokera imana nta kibaho ibyo imana irabishoboye imana irabishoboye byo kuba natunga indege ufite abantu babakoze imana benshi batunze indege ka Tanzania barahari bariya ni biremwa by'imana a Nigeria barahari nubwo mu Rwanda bari wayigura cyangwa akaba yifite tukaba tutabizi kuzaba wa mbere ariko utunga indege wahitunga kuko nibyo ntunze muri mahindi yanjye sinigeze mbitekereza kari ca mbere nemera yuko ikimfashe iyi imana mubanze ushaka kubw'imana no gukiranuka ibindi byose muzagira mute muzabyongererwa kuko ngera indege ntago imana binanirwa ni modoka n'ese modoka nigeze nzi ko nzatunga imodoka nari nzi ko nzatwara imodoka nari nzi ko nagenda mu modoka ngaga twara imodoka nari nzi ko nabandi gutamunze meza nkiriya etage rero ibyo nibi imana arakoze ibyo ntatekerezaga gutunga imodoka ntago navanga imana ntiyabishobora bame gutunga indege imana yabikora bigashoboka nari nzi ko nakwicara mu ndege na moto ntarayicaragaho nani uyu munsi tuvugana nicaranye kuba ngo ejo saa 3 nzaba nicaye mu ndege nerekeye mu gihugu cyo kurenga hafi ya Afrika cyo kurenga East Africa none hari muri East Africa ngiye nese ibyo nabitekerezaga nese narinzi ubundi nagendaga mu ndege nako rugendo nkagenda isaha n'igice isaha imwe none ndicara mu ndege amasaha n'igice ejo saa 3 nzaba nicaye mu ndege amasaha 4 amasaha 4 n'igice ndi mu ndege ibyo sinigeze mbitekereza ntabwo neze ngo abantu bazafata miliyoni bayishure tike ndege bari hira mwene Diliane ngabasange ngo vaye uvuga ubutumwa umuntu yishure miliyoni y'amafaranga y'u Rwanda vaye uvuga ubutumwa ubwo se ugira ngo umuntu wishe miliyoni arandaza habi umuntu wishe miliyoni y'indege ugira ngo ndarara habi none se umuntu arishura miliyoni y'indege nje nabi rero ndashaka kukubwira ngo ikidashobokera abantu kumana kigira gite kirashoboka turashimira imana aho yadukuye aho twari tukwiriye kugwa twaraharenze ubu niyo twumva icyarye umva imana tutaretse kwizera turi kubura tureka kwizera turi kurya imana tutaretse kwizera twambara ubusa tureka kwizera turi kwambara imana twaretse kwizera cyagiye David ari kuba ngo kugatuti mu mukureho none amahanga akaba ariko kwakura nge bamwe kubemerera byananiye hirya no hino bari gukura Kenya bagakurura Tanzania bagakurura Uganda bagakurura ibihugu bikomeye bikaba ari gukurura hejuru urumva nageze iburayi urumva nageze Amerika urumva nako kuko ndi mu masezerano yo gutembera isi urumva ndi Canada iryo imana ndi mu masezerano icambere imana ikwa n'abantu ukwizera iyo utigira icyizere ntago uzizera imana kuko amaje kugira ntago natekereje none se ni bose amaje kuhagera mwese niba narabonye imana ibinkore ndi iki hano wigeze havuze ati ngiye ngo nifuze no kuzagaha indege yapfire nkayifotoreza basingavuga ko ndi iki ngaho mvuye Tanzania nari mvuye muri Kenya mvuye Kenya Tanzania ndinjiye Tanzania mvuye Tanzania naruhutse ngo none nguri rugende mu ndege amasanga sindatangaza ico gihugu sinja kugitangaza muzabona nageze ariko ndashimira imana nshimira abakozi imana bazanyakira bari kwitegura inama ziri kuremwa buri kanya zo kwiga ukuntu bazanyakira ibyo ni igitangaza cy'imana ugushaka kugira ngo ubuzima bwose imana imufiteho kubuhindura ikindi kimenyetso nk'abanyarwanda kutagira kwizera murebye igihugu cyaca abantu bakuru mukareba ukuntu cyari cyarapfuye kikagira hangurya uko iki gihugu cyazute kikagira hangana niko n'ubuzima bwawe bwazuka twe tuzi ngo twagira u Rwanda rumeze hangurya twe tuzi ngo twagira igihugu kimeze hangurya kiremerera n'abadafite amashuri bakurira indege kanyemera nkurira indege ukama pasiporo yawe u Rwanda rukama pasiporo dushimire igihugu cyacu aho kigeze tuve ngo mana warakoze uko iki gihugu kibona ukagera kuvuga ngo igihugu cy'u Rwanda cyubatse imihanda niko n'ubuzima bwa imana yabuzura niba warabonye iki gihugu nta mihanda gifite ukabona iki gihugu cyarapfuye ari amatongo kikaba gifite amataje kikaba uri kugera muri Musanze nk'uwavuye muri Musanze muri bibiri agarutse ntiyayo basa uko Musanze iri gutera imbere niko n'ubuzima bwa bwapfuye bwagera bute bwazuka yego
kantawe imana itabikorera icambere nukwizera ijambo rivuga ngo ni munshaka muzambona ariko ni muntu namwe nzagira nte nzabata ukugenda wegera imana nikigende kwegereza ibyiza kandi kindi cyakabiri imana nigu ubushobozi yaravuganye nawe ukabona ubwo bushobozi bwa kwinjiza muri ryasezerano uzabikora rwose David imana ibaramwe muzamwijuru naguzi modoka se ni imana yakwiye ngo zatunga imodoka ikama miliyoni 10 mfite none cyanyujiza mu isezerano ry'imodoka ngomba kugura imodoka yego ni imana impaye miliyoni 20 yirambwe ngo izampi inzu ni ngura ikibanza nubake ndashaka kukubwira ngo imana nigwicatuma isezerano risohora uzagikorera risohore Nese imana ibaramwe ngo nzambara neza ndakomeza nambara ibicocore imbitse miliyoni genda ufata ikoti ryiza uriguru ryambare Ni imana azi ngo sekazi wawe araho nabaye meze nk'igisaza David ntago nigeze nitwa umusore kubera ubuzima nta muntu uba muri kanyanga witwa umusore nageze aho kwitwa umusore nitwa muzehe none uyu munsi zigenda ahura n'abantu akaba ngo wabaye gasore cyangwa twashaje rero imana nigwica tumuhindu kumusore ihindura umusore ambara gakoboyi nawe byakubera niba kera nta bwenge nageze byo kwigura gakoboyi ariko gura gakoboyi wambara gatishati ukubitema gasupresse nima navuze ngizangira umusore ntagezaza ngo imvane huruhu muri nje ibihe ngomba kwinjama bigomba guhindura kunyinyiza mu bihimana ansezeranije ibyo abantu babyumve rero ndashimira imana ko ishobora byose ninje mu ndege ntazi ko bagabura abantu ariko ubuzi ntago ubu ntago navanga mu ndege ntibagabura bigeze kuzana ibyo bwa mbere ariho nicaye mu ndege ndavanga ubwo bari gucuruza ariko ubunzi ko mu ndege ufashe tike bakugaburira ufite kubugenewe mu ndege icyane hari biharamayiri ndege igenzamo katapiruri kankubita hasi ubu tapiruri ntiyakongera kunkubita hasi hari ibintu rero bigenda bigukubita ariko bikakujijura ntago umenya utabayinjije umuntu wese arabaza tapiro yankubise hasi ariko ubu ntiyankubita hasi warayimenye narayimenye ndashimira imana ko yaremye nuriya mugore nkamugona niye gukubita amenyo hasi we mugore se kandi igihe kinzamura kiriya cuma ndi Dar es Salaam naragenge kwikubita singwa ku mugore munini wari uri imbere yanje anuka mu giswere ari karandamira senagwa hasi rero ndashaka kuba imana yashize bizaturamira Imugore muni narabambaye cyacyati biro kiramba nje ukubita amenyo hasi bankubise akarevure mu mugongo w'umugore yari munini mba ndahagaze ndavanta imana akoze kure mu mugore yaba ari mutoya nkasekaza batwagwaga hasi ariko nashimira imana remye n'abagore bani kugira ngo bazadutangire irandamira hari ibyo imana asize ngo bituramire hari ibindi imana asize ngo bituramire nyine none uriya mugore yatamunini sinagore ndabaho hasi ukubita inkoro hasi Araba umva reka nkubwira aho satana zinguzagwa imana ashize ibikuramira. Ize bituramira. Ibituramira birahari. None cyari kibabaje nabambaye nambaye costume na karuvate nambaye neza David. Baravuga ati dore umusirimu guye hasi n'ukuri kw'Imana. Imana yitegura yiremera umugore munini buha kubyibuha bamuguye hone. Shimwa Yesu. Yanutse mu giswayire amanuka mu cyongereza nti nushaka untuka Imana arakuremye ngo uzandamire ibyo birahagije. Nushaka tugende umugishimo. Kabisa. Nushaka untuka ariko Imana abagore banini mwubahwe ariko n'abato ntagomba susuguye da. Namwe mwuba n'umutoya kanze nkubwira umutana w'umumara afite. Ngiye kugira ngo atababara. Nge nateze tagisi imbere tagisi raza naye ndi kumwe n'umuntu byibushe muremure itugezeho umuntu hari yansuzwe ngo ndi mutoya. Tagisi tugezeho baratwitegeza bati rero imyanya yuze kiretse turatendeka kandi we munini ntago turagutendeka uwo mutoya nagira ate naze tumutendeka buri wese mu mwanya we afite umumaro nawe mutoya ufite umumaro ariko hoba abagore munini yarantangiriye ndi Dar es Salaam ku kibuga cy'indege tapiru rigiye kunkubita hasi uwiteka arandamye ni yari ibintu tugera tumye mu murimo Nige nakubwira ukuntu abonye batameroni watameroni ndayitinya ngo ni igihaza watameroni ndayinani ndayitinya ariko uyu munsi nsigaye ngera ahantu abantu muzane watameroni ubwo ibintu byose yesage natujijuye natinya kukirya umuzungu aragitero atukurikiranye ni muri Tanzania nange mbanagiteruye ndavandi iki gihaza wacu ko bagitekaga mana yanyu ngitame nsanga ni ibiza ariko nange nsigaye naryerwa na batameroni nawe usigaye ukarya ukumva kare kubirika neza Era ntabuzima imana itahindura. Ntabwo itahindura. Yego. Yes, prophet tuganire byinshi. Ariko numvise brimi somorini rinini kese utazimana. Yego. Nibwo ibi byose utabigeraho. Hari nabantu bicira imanza bakavuga ngo ubuzima bwabo bwararangiye. Oya, igihe gihumeka ntago bwarangiye. Nange sinabwe ko nicira imanza. Nkakubwira ngo ningera 2025 nzapfe. Nihanje n'umwaka nzagomba gupfiramo. Hari nabantu tubona bari bameze gutyo ugatangira ukabona tutangira kubatunga gato gato bara ntacyo bazimarira yes
oya bari abantu baragifite nabwe ngo umuntu wese ugihumeka uwo muntu ni umukandida w'ibyiza isaha ku isaha yagutungura hari umuntu uherutse kuvuga iwacu ngo niyo ntasoma bibiliya ngo ubuzima bwanjye nicigisha nabyo ni igitabo kuko aranze anzi wese anzi banzura ngo nibanyice ntaco maze baterana ati mu mwice n'ubundi nta kindi amaze yes ntaca maze anzi bankubita bakanyica bakaja kunjugunya mu bitaro nkabura n'undwaza kuberako ntaco narimaze ibitaro bya kinona akaba ari byo binyitaho narangiza nkabura nayo kwishura bakambwira ngo ngume hano ngatoroka ibitaro kuberako nta mfite ico kwishura rero ni byinshi niyo mpamvu mbona umuntu wese nkavuga ni uyu muntu n'umukandida w'ubuzima bwiza na niyo mpamvu na essential yira ministeri yitwa baho ministeri baho ni jambo nasomye muri Ezekiyeli ujye umfasha akantu ujye unakamfashiza abantu bashaka no kwinjira muri baho baze tushigikirane kandi dufate umurimo ifite andikorera baho ni ministeri mfite imwe irwanya ibiyobyabwenge imwe ijya gusura abantu kuri gereza uzi ko twajyanaga imwe ijya gusura abantu mu bitaro twarajyanye iyo ni ministeri yitwa baho baho ministeri iboneka muri Ezekiyeli 37 mu gitabo cy'umano za Ezekiyeli aho Imana yabwiye ngo Ezekiyeli hanura aya magufa akavuga ngo Uwiteka ni wo bize ngahanuye ku murongo w'itatu ngo yamagufa abaho ni ukuvanga abantu bose afite ubuzima bwumye nk'aya magufa bafite ibyiringiro byo kongera kugira gute kubaho iyo tugeze mu bitaro tugasanga babuze ibyiringiro turongera tubwira ngo mwongere mubeho twaje muri gereza twasanga babuze ibyiringiro tubwira ngo mwongere mubeho twaje muri bya bitane dukora byo kurwanya ibiyobyabwenge tubwira ngo mwemwishwe ibiyobyabwenge mukaba ngo muzabaho mwongere mugire mute mubeho kuyinjiramo ufatanya natwe imiryango iruguruye twarange twagushira muri gahunda yacu tucakuzazenguruka igihugu cy'u Rwanda twamamaza ubutumwa dufasha abatishoboye wabonye kejo bundi hari ministeri yaduteye ngo mu bitugu yitwa Dorokasi iraza iturihira abantu mitiweri 150 urabizi iki gikorwa cyanjye cyabaho urabizi ko maje guhamagara abatara mu murenge wa Rugaramo ziko maje kuza bamazane amazane ntakari kuvuga ngo byandenze hari amazi atatu twarucinze akarere karayataha yego hari n'inzu turarucinga uyu mwaka uri kurangira y'amabati 28 ingira ngo wayigezeho tuyitangira iyo umugore wapfisha umugabo adafite aho abafite n'abana barindwe yego iyo nzu turangije kuyikuba igipande n'umucanga twarayifunze ubu turi kuba ku bwiherero mu kwa 12 kurangira niho tuzayirucunga twari mu kirakarere urumva ni kuzana zana igihumbi cyawe zana bitanu byawe twongere tubwire wa muntu wiyebye tuve ngo baho baho ongera ugire ute ubeho rero waba uri mu Rwanda waba uri kureshigikira baho dufatanye ushobora kuba uri kureka ibitekerezo ukavuga ati baho ndayishigikiye ushobora kuba ufite amafaranga akaza agashigikira baho ariko twamamaza ubutumwa ariko turemera n'abantu bafite ubuzima bwo yes iminisiteri baho numva abantu badukurikiye umuntu wese waba ufite umutima mwiza hari igihe abantu bumva bakora ikintu cyiza ariko bagira atiriwe yes ubundi wagakomye gukora ikintu cyiza ariko ukiyumvisemo kumva ushaka kugikora to kubana babanje ngo bagishe kucya bigishe gutya ahubwo gukora igikwiriye mu gihe gikwiriye yes na niyo mpamvu ariyo ntego yange imana ampamagariyemo kukuribuka nkimara kwimikwa bumwe nari nahawe kuba nayobora paruwasi ariko nsanga atari umuhamagaro wanje umuhamagaro wanje no kuyobora iyo ministeri itabogamiye ku matorero niyo gahunda yange ngiranga narayitangije ntago nshaka kwicara kuri paruwasi runaka kubwo shakuzazenguruka isi yose baho ministeri baho yamamaza ubutumwa bw'Imana igenda ifasha abantu ndabizi zaguka mwiyerekwa mfite izakwiza banini aho tugera bo tubwirije ubutumwa n'amara kuva mu bijya bwenge mu nshingano nahawe tubabatize twikomereze niba dufite kubambika inkweto uri kwako twajanye muri gereza hari igikorwa twakoze tujyanamo imiguru 200 za bodaboda zirenga icyo gikorwa ni igikorwa uziko iyo mwaka urangiye tuja kuri gereza tukaje kugabura abana bafunganwa baba bari kumwe na banyina bafunze bakiri batoye uribuka ko twiheze kugaburira abana 98 ari umuntu duteye inkunga wadufashaga Imana imu umugisha hari watumye ibaho igira ibona avantage Imana imu umugisha hari imwagurira imbago rero iyo baho nubwo wenda tutagikora n'uwo mugabo wenda atakiboneka kubera impamvu ze ariko ntago yavuyeho mu bushobozi bwacu abaterankunga barahari uribuka kiyibaho
iyahamagaye ihamagara ico bita Izere ivi Kigali iza kubaka amazi atatu byaje kubera njyewe wabanye na Izere uyu munsi hari inzu igiye kuzura itubatswe n'abantu benshi yubatswe n'umuntu umwe nange umufasha gusa umuntu umwe Davi umuntu umwe aravuga ati uwo mucecuru uwo muntu ukunyagirwa n'abana barindwi ndamwubakira ari muri Amerika ahari yubahwe hari yubahwe yubahwe Imana igumugisha ikwagurira imbago warakoze iwende yagerageje ubushobozi nange nditanga kagerageza uko nshoboye nje sinshobora kubona we na nkayo yabonaga ariko nava ngo niba mbonye n'ibyo bicumbishiro niba mfashe umwanya n'impagarare ubwo rero urumva izo ni vantage za nimbaraga zawe ntushobaye kubwiriza nkanje ariko ufite amafaranga urumva David ntushobaye kuba wabatiza ariko ufite nawe indi mpana imana izakwibukiraho rero intego yakiri muri Ezekiel 37 guhera ku murongo wa mbere kugeza kwa 9 baho mwamagufuye mwongere muwe ngo genda ubwire amagufa ari mu kibaya genda ubwire abantu bongere bagire bate babeho muri gahunda afite no kuzenguruka amagereza y'u Rwanda tuyabwira ngo mwabagororwa mwihane mwongere mubeho urumva ni gahunda nziza niba ufite iyo myambaro za n'imyambaro dusura abafungwa harimo babambaye ubusa ufite urwo rukweto va niba ushobaye kugura ko gafuka kumuceri tukajyanira bari abana barye urumva ni intego yo nafashe yo kwitwa pasteur uhagarariye iyo ministeri yitwa baho itabongamiye ku madini n'amatorero aho tugeze hose nidusanga umupandikoti ubabaye tuve ngo baho nk'uwo muntu twujurije inzu y'amate 28 ni umupandikoti ni umwadeperi ntabwo twarebye ku idini umugabo yarapfuye bari mu mbanti ijana akarere kari kagiye kubakira apfa ariko akarere katari kasohora kububakira duhita tumwubakira baho ntabwo n'uburi n'umuyisilamu tugasanga ugiye baho baho icyo dushaka ni kubwira umuntu wese ngo ugire ute baho hari ibyiringi byo kongera kubaho n'usanga abana ku muhanda badafite aho babo baho warababonye abona nafashe mu kidaho ngasangira nabo umunsi mukuru wari uhari bari abana ngo ni bamwe basubijwe inyuma n'amateka bari abana nabo tugiye kwagwe ngo mubeho wabonye ko nabazaga hene dusangire nguraga hene mukabaga nsangire n'abana mubwire baho uzi ko twagarutse ngabaha boda bodi inkweto zo kwambara ni iyo niyo ministeri niba ufite uwo mutima niba ushigikira umurimo w'Imana ntaho kuvuga ubutumwa ariwo murimo gusa ushobora kubutariza ivuga butumwa ariko kwa muri baho batanga bibiri byawe watanga bitano byawe tukagira abantu turemere uyu mwaka urangira niba Imana yaragusigaje ufite amamiliyoni gira abantu dufashe tugere tubaremere niba ari muri gereza niba ari ku bitaro uzi ko twasuranye ibitaro byawe Ruhengeri ibyavunga ibya Gisenyi ikigo nderabuzima cha Rugarama twasobanura abantu batandukanye twajanye Nyaruguru mu karere ka Nyaruguru gufasha wa muntu twazengurutse rya no hino ubaho du supporting twa nkubatiza na gukurikirana nizo gahunda zanje mugende mwamamaza ubutumwa mu mahanga yose mubwiriza ubutumwa yego yes turagushimiye cyane tunagana no ku musozo w'ikiganiro kusa natekereza abantu bumvise ibintu byinshi kandi byiza ku buryo tarambi gukiganiro none aka kantu dusorejeho tibaho ko ongera urangiza Ongera ubeho. Umuntu wese ugihumeka no mukandida w'ubuzima. Ubuzima ni yongera beho. Ni yongera beho. Ari amagufa ntago yarazi ko yaba hari ko yabayeho. Ongera mubeho. Mubeho. Niba urwaye ubaho. Niba uri muri gereza urukadukurikira ubeho. Niba ugenda ukaho nibazo byakurangiye uri umukandida wo kubaho. Baho. Yego. Nubwo uri amagufa yumye ariko girute baho. Yego asante murakoze. Profesi reka tugane ku musozo. Ye wabungiriye. Tugane ku musozo. Muri urugendo ntago haburamo ibintu bituvuna. Bituvuna. Ariko ngiyewe ngiye kukubaza utubazo ni yego cyangwa oya. Yego. Profesi. Karame. Umuntu agwaye amafaranga kugura amazi avuye kuyasambanira wayarya cyangwa ntiwayarya. Avuye kuyasambanira? Ntayarya. Kubera iki profeti? Njyewe byambayeho. Akugurira amazi avuye kuyasambanira akavuga ati mukozi w'Imana njye nkuguriye amazi ariko mvuye kuyasambanira. Nkuguriye amazi ariko mvuye kuyasambanira. Icyo nakora nayakira kandi nkamwigisha ubundi buryo yabonamo atakoze icyaha. Kuko byambayeho umuntu yanyumvishe kuri RDLC Musanze. Bari barimo bari kuntwerereza ndakora ubukwe nta natanu ufite. Umuntu ahita anyohereza message y'ibihumbi 4. Ararangiza arambwira ati ayo mafaranga naguhaye.
na yararaniye n'umugabo ati ndi ndame bazamo imyaka 12 atari kurabwirije binkora ku mutima aya mafaranga nubwo nasambane numva naya gutwerera ariko nsengera nkizwe nara yariye gakoze inuza kandi amusengera agira ate arakizwa rero kumbwira ngo amafaranga arayasambaniye ntago narya ngo ngende kubera ko nzi ko gusambana ari icyaha na mwigisha nkamusengera ku buryo yareka icyo cyaha amwereka ko hari izindi nzira Imana itagamo imigisha atari gusambana ariko ntago nayanga akandi kabazo ka kabiri profeti haba haramutse habonetse impamvu zatuma udasenga ndagurugeraho ngaho wenda tutari twagira biko ko Yesu ngo niba ari bamusutse amavuta niba ari kubirenge ngo bamuhanaguza imisatsi baravuga ngo yegeranye na bamaraya ariko Yesu yarazanwe n'abarwayi kugira ngo bakire rero kuba mfashe amafaranga umuntu uvuye gusambana akaba ati pate aturabwije nubwo nasambane akira amazi ntago nakwamagana ahubwo mbonye kuvuze gusambana mbenye ikintu nshaka ndakirwanya muri wari ko nyakire kuko nayanze nta kuntu wamwegereza yakira umwikurire kandi umwegereza umwigishe areka icyo yararimo yes profe haramutse haboneka impamvu zituma udasenga muri icyo gihe wabyitwara mute haramutse haboneka impamvu zituma ntasenga urumva gusa amahoro yanjye no gusenga ubuzima bwanjye no gusenga ndaguha ikibazo cabaye ku mugabo bita Danieli baramubwiye ngo habonetse impamvu yo kutemereye gusenga ariko kubera ko byari ingeso ye ntago yabiretse ntago yabiretse nta mpamvu nimwe mu buzima bwanjye yankoro kudasenga profeti ntago mbizi wenda ushobora kujya ngo mu gihugu wenda ugiye ngo guturayo wenda sinzi mu Rwanda niba bihari bikaba ngombwa sinzi niba 336 yizi 336 numubare bavuga ko ari umubare wa Illuminati cyangwa wa Sekibi bikaba ngombwa ko icyo gihugu bemeza ko abantu bose bagituyemo bagomba kugira waba wemera Imana cyangwa utayemera uwo mubare wawishyiraho ntago nawishyiraho ijambo rivuga uki ijava ngo sedura kana meshake na bidenego banga kuramye igishushanyo cy'izahabu ibyo nabyemera Imana itarancengeye mu mutima ariko umuntu wese Imana yinjiye mu mutima ntago yaje kure y'amahame y'Imana uwo mubare niba uri kure y'amahame y'Imana utemera Imana kandi nkamenya ko ari wa Satani sinawemera niyo mwanya kubwenegeye ubwico gihugu nakivamo ariko nkomeza nkemera Imana kuko dufite abatubanjirije tugomba kwizereraho niba baravuze ngo niyo yadukiza cyangwa ikatwica ntitwemera kuramya igishushanyo cyiza wakoze rero nanjye ubwanjye kunshira ahantu mu bintu Imana itemera mu bintu Imana idakora sinakwemera nubwo ambwe ngo urantuza muri etage nubwo ico gihugu nakumva ko ndagira ubuzima bwise nareka nkagaruka mu buzima narindimo yes ubwo bivuze ko umubare wawe uhakana nawe uhakana sinzi uwo mubare ujye ugaragara mu byahishuwe ntago nawemera imaje kumenya ko uwo mubare uri utandukanye n'amahame y'Imana sinawemera yego turagushimiye cyane utubazo na ingufite dukeya twanyu murakoze cyane tuganana ku musozo w'ikiganiro cacu twumvise ibintu byinshi twumvise foromo twumva kuri tapirura twumvise ibintu byinshi ariko byibura ku profete umumenyi wari we ngo yivuze ngo yakora igishoboka cyose ariko akaguma hamwe n'iki n'Imana kuko nababwiye ko ubuzima bwanjye mfite n'Imana urumva ntandukanye n'ubuzima bwanjye bwahinduka ubuzima ndi gushima imbere y'abantu ni ukubera Imana nagiye kureba ubu buzima sinabugira niyo mpamvu rero cyantandukanye nawe cyose sinakwemera yego kandi zabinshoboze ejime imbaraga turagushimiye cyane kese niba n'indi message wadusoreza oya ni ukuvuga ngo abantu badukunda waravuze ngo baje batubwira ko badukunda cyane tukiriho inomero yanjye uyipine nkagaho muje muduye ibitekerezo arega niya kuraje yanyirakenewe reka mbakore kino kintu nubwo ndaza konga kwipiningaho nimero ya profete Sekazuba ni 0785 5031 yes reka nonge nyisubiremo 0785 5031 Imana ibahe umugisha ibitekerezo byanyu biragira kandi hari ikintu tukunda kwabwira ngo twe ntidukunda abadutuka kuko nta munyarwanda utukana dukena abatugira inama niba twavuze tugakosa tugira inama Imana ibahe umugisha turabakunda kandi amwe mudukunde amen
Yego adusezana isengesho. Mana ishobora byose tugushimiye abantu badukurikiye mu buhamya twabahaye guhera dutangira haba ibyo twarenze haba ibyo twavuze tugasimbuka ibyo byose mwami utubabari ibyo twaba twarengereye ariko nyemera abadukurikiye bahabwa umugisha nawe abadukurikiye barwaye ubaho ubuzima abadukurikiye afite ubuzima bwapfuye babwire ko akiri ibyiringiro byo kugira ubuzima buzima nize ntashidikanya ko abadukurikiye bahawe umugisha kandi abavufite ikibazo ko bahaye igisubizo mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amen.